Uzi ko Tyson azi gushushanya, man. Dema pike umujama aba yashushanyije kweli. Aratwika. Kankomeze ndebe. Man, bimeze bite? Man, uzi ko uzi gushushanya. Man, ibyo tubivemo, man. Ahubwo, man, uyu munsi twari turiye. Urabaza amenyo y'ingo kureba umunwa wayo. Ntuzi ko uri kubibona ko nta bice turiho, kandi kubona ko corona yateye, man. Ubwo uri kumva tugomba gufata imyanzuro. Uzi inzara mfite? Uzi ko ari nk'iyifite baba bayihawe. Kumva hari agatekerezo nungutse. Ntabwo uzi ko hari umujama witwa Mento twakoreye. Umujama ndamuzi. Ntuse ubwo umuntu wajya kumwishyuza. Wibugiwe ko ejo bundi icyumweru gishize bagukubise ukaza ufite amenyo abiri mu ntoki. Uretse ntabwo uzi umenye twakuye muri ya filime twabonye cyagiye. Umva se ngiye kwereka noneho bya twabonye muri filime. Gusa sinamuzana gutya. Amukubita n'inkokora. Wabonye? Mana kugira ngo mwanitwe neza bagucwe n'ibipfunsi, man. Ewe, soka zunyishyura amafaranga yanjye. Cyangwa mwibwira ko muzatwaba. Ubu ngubu noneho naje nizanye noneho imbaraga ubu ngubu ndazuzuye. Niyo munsi nta kintu wazubwira. Bomba! Woga komanga ku marembo y'ukuzimu, uje gusura Satani atagutumye, uje gusoma akabuno ka shitani k'umukara. Aro, nababwiye ngo iyo mirambo ibiri muyitegure, nimugoroba muyishyire mu ruzi. Ariko hari ikibazo mbona afite imbere yanjye, mutegure ko ari itatu. Bomba! Uremera kuba umurambo wa gatatu cyangwa uramvira mu rugo? No, no, no.